abakinnyi bose biteguye neza muri rusange kubera ko ari abatoza ari abakinnyi ari komite muri rusange ndetse n'abafana ni umukino wa buri wese agomba gutanga buri kimwe cyose akaza kuba hafi y'ikipe natwe n'abakinnyi muri rusange tugomba gukora buri kimwe cyose kugira ngo turebe ko twatsindira umukino urabizi neza Clément iyo match irenze imwe ebyiri ikipe imwe muri izi ngizi ebyiri itsindwa abafana urwego rw'imibare bariho urabuze uburyo bimeze muri Rayon Sports wabayemo muri APR FC ubu ngubu nibyo biri kuba ntabwo muri gutsinda ikipe ya Rayon Sports by'umwihariko mwebwe muri gutegura gute ino derby yo kuwa gatandatu kugira ngo abafana APR mwongere mwiyunge kuri ino derby kuko ntabwo muri kubisinda iyo bimaze igihe gutyo wenda ikipe iramutse itsinzwe imikino wenda irenze imwe cyangwa ibiri twebwe abakinnyi tubabara kurushaho kubera ko natwe akazi kacu kaba kari gupfa so rero natwe tugomba gutanga buri kimwe cyose kugira twongere tugaragarize abafana ko duhari twongere dutsindira umukino ya baresheke kubera ko rimwe na rimwe gutsinda Rayon Sports ari abafana bifata ko ari igikombe cyabo tu